umugome ni umugome. Noneho nari naratangiye kumukunda, ariko aho yanigiye, aho yanshimuti, yego nyine n'ubu karacyarimo gakeya. Mubeshya ariko ndabona bitakirimo kumubeshya. Nashatse kuvuga iki? Ndumva nanjye natangiye kumukunda. Nashatse kuvuga iki? Ndumva nanjye natangiye kumukunda. Ntabwo nzi iki kigiye gukurikiraho. Ako nene natangiye ndumva hasi ku nyumezi natangiye kumukunda. Uzi sinama nakugira? Urukundo ni nk'umwungu. Umwungu urawuzi? Uko wabigenza kose, uko warusha kose, n'ubundi birangira bigiye kumugaragara. Ahubwo wowe uzagende muganire nk'umuntu w'umugabo, umubwire uko bimeze byose, mubwire neza mu nkuru irambuye. Rero niba hari icyo mwabikora. Ubwo mfite n'uko mwabuja yabimenya. Nuko zari yabimenya mpitana. Uza kugura nk'umuntu mwiza. Byanze kabisa. Gusa ariko ikibazo gihari ni uko mwabuja yabimenya byonyine. Kabakabaye. Uri umutipe ndakwizeye ariko ntabwo bizakomeza. Ntabwo bizaba. Gira uzose wagiye ukina koko. Ariko iyo nibutse ibyambayeho. Erega wa munsi tujya guhura. Ntabwo twari bubonane njye nawe. Ahubwo we na nyirabuja. Nyirabuja niwe wampaye ubuyobozi ngo mbuzanire mwabuja wacu. Nyirabuja wa kariya gasore k'inshuti yawe? Nagezeyo nsanga niwe nyirabuja. Mva. Abanyeretse ifoto y'umwana wanjye. Ambwira ko amufite. Ese umwana wawe yabaga kwa nyirabuja wa kariya gahungu? Umwana wanjye aba iwacu. Sinzi nanjye ukuntu babonye ifoto ye, sinzi n'uko bamubonye. Niko ko mu burozi rero ngo nze mbuhe mwabuja cyangwa banyicire umwana. Urumva nta yandi mahitamo nari mfite. Ariko uriya muhungu ni umugome, niyo mutekerejeho mpita ntekereza ibintu byose yankoreye. Sharusi noneho ndakugarukiye. Nimba wararengeraga umwana wawe. Urabona iyo utabikora nyine byari kuba ibibazo. Ahubwo rero inama nakugira, komeza ukundi kariya gahungu kugira ngo umwana wawe adahura n'ibibazo. Nanjye ndabona kuryarya Steven, kumukunda bwo sinakubeshya ngo nzamukunda mbishoboye pe. Ariko kumuryarya bizatuma menya amakuru y'umwana wanjye. Njye menya igipangwa ku mwana wanjye, menye ngo bashaka kumukorera iki. Fako umubyarya urakora umwana wawe nushaka n'uzamukunde nk'uko wamukundaga ko wabonye ubugome bwe, ako nyine urengera umwana wawe. Sha ngomba kubikora kuko no kuba muri aka kazi byose mbikora kubw'umwana wanjye. Ahubwo tugende mu kazi. Dore bagiye natwe turirana tuza kwicarira hano. Sha tujye mu mirimo bosi, nabonye asigaye yarabaye nk'intare noneho dusanze twicaye muri service twamwe. Ibyaha byaba biri kwiyongera kandi uzi ukuntu basigaye batumereye nabi, ni ukwitwararika. Tugitegereje ibyo batuzanira twakomanze, kuki unzanye hano? Urasa ubwa mbere nsohokanye. Ni ubwa mbere se? Oske, nubande. Egoro umwana nta mafaranga ugira, ariko anzagira n'ingona mu mufuka. Oya, ubu ari umunsi nzagafata buriya. Ubundi ewa njye mpora gusohokana. Oke, ntacyo. Ewa na mwiture. Barundi bateduga ku ijambo. Rero urabizi rero iyo umuntu yagutumiye gutya, haba hari ijambo, haba hari ikintu gikuru. Sibyo? Serese. Kwa mbira okay. Kwa sababu basi. Mbira. Kambe seri. Okay. Yile urabona. Harumo. Maziminzi nkurikirana nyine niki ukuntu uzima nyine kuntu bumeze wa mwarabukazi wawe yaragiye. Hajya mbona nyine kuntu muri iyi minsi nyine urimo urabaho niki byishimo bikuzuye niki. Ariko ura nyine mba nkurebera nka grand frère wanjye nemera. Amurebe nka graferi wanjye nemera. Niyo mpamvu muri iyi minsi
harumu sister wambwiye yuko niganye Canada mbere yuko uzana mu Rwanda urumva ntago mwabashije guhura neza kubera ko wowe wavuyeyo we arimaraza kwiga hariya Canada so ero umu sister icyo gihe wavuye atarabona kuna kwa approaching ngo muvugane none ubu ni inshuti yanjye kandi nabonye mfite yitwarire myiza nabonye nari birye bona ni umwana mwiza ni icyana cyiza cy'ibyiso cy'inzobiyaga basanga kuma ujadari ashaka ko muza kumwe na doktor akihagera bahita muyimuhereza basanga ko icyo yikoza cyiza nta kibazo turayimuha muganire byirubashe kubona imitekerereze byirubone birabyisobye icyo kizahita uzumbwira I'm still mourning for Julie ndacyarerera Julie nubiyo mutekereje umva nta n'ikindi kuko yankwamiyemo ese ubu ndakeneye umuntu nyine uri bugufashe muri uko kurira Julie rero hari n'uwo ngo agafite ikibazo cyo kuza kuririra Julie ngomba kurangiza Juri muri je akavamo akarangiza neza hanyuma n'ubundi akazabona hajya ni ku rukundo rukora ndumva mu gihe nyumva harimo icyo cyobo narabuze Juri reka abanza avemo icyo cyobo aza cyuzuze ariko Juri atakindi mu bitekerezo basi wacu reka nkubwire rero niba hari n'icyo wakoze ukaba uri kudushakaho amakuru kakubayeho ngiye nkugira inama bosi ahubwo nimba yahombye aze gushaka inzindi nzira yinyurira kuko reka nkubwire ushaka kukemura ikosa waba wakoze atararimenya kuko narimenye urabona atari bigaruka usanzwe kose narimwe nakoze pe gusa nuko nyine mba mbona ari umwana mwiza mba mbona mwiye mwana nezerewe umwana mwiki ngo umwana mwiza umwana mwiza sawa uzabibona ko ari umwana mwiza Kusko wasanga ujye guserivia icyayi Patrick utazi ko ari Patrick uziko ari bigaruka wowe wirwa wicare hari amubiro nanubwo ubuzi bijye imbere wowe ntabwo urimo rakimwe
ikintu cyaka cyo nyine impamvu ujuri atari kugushiramo burundu n'ukwereka udafite umuntu ugufasha nyine ukwereka inseko akurebe nyine cyo akugire bize ariko nyine unyemerera gusa ikintu gusaba naka kantu koroshye kugenda ugahura nawe mukaganira just bisanzwe kuhura nabandi bantu mukaganira then the business azagufasha kugira gute kwivana mu juri awame avuka avuka akunze ko umunyarwanda kazi neza w'ibyiso w'inzobe ya va ku byiso hanyuma se turetse ibyiso ara ubona afite uburere ubona ntabwo wahita ubimenya birumvikana ariko ukimubona bwa mbere that's kind of woman nyine abizi nyine bariya abizi iyo muvuye hanze ni iki hari abantu nyine bwa burere bwo bufite ariko butagaragara nyine direct ariko arabufite byo ndabizi eh arabufite ari have it arabufite have it okay kefe reka muhe chance tuzahure awame awamenya n'ubwa mbere umbwiye fete burumva n'ubwa mbere umbwiye ijambo rijya gusa rityo n'ubwa mbere ukoze akantu nibura kameze so sembese okay ndabyemeye umunsi wo tuzawupanga nibyo nabyo kubyemera birampa umwanya wo kubanza kubitekereza sinahita ashyiraho umunsi urumva kujya kwikorereza umuntu ni bije umukobwa b'iki gihe urabazi umva rero ko ntacyo ndabyemereka tuzapanga umunsi ubyemeye birahagije nicyo nashaka ako we kuki mutaduseriva bite byanyu No, yes, I knew what was going on, which had begun in all catching new womb which you ginch. Umvanjawa Tamuki had a boss to a very big Garuka Hakavani manga you were eating Patrick. Candinagua, Shakwa Tant, can you tell us? Not an answer to Jacobania King Ginga Hiham, it's ramming a quart and canyonies. Niba hari ikosa uzi wakoreye boss ugerageze urikure mu nzira atarabibona nabyo pe kubera ko boss mu busanzwe n'umwana mwiza ariko hari ijya hinduka intare ikosa ryo nacyo niko gusangira ngo nimba nabyo rero nta kibazo turaza kugahamabuje nta kibazo sawa rero mwibuka mubimuka mumere turasamuka sawa nawe akazi keza natwe twigire mu kazi rusi Nabyo azi bimurenganya twese twabimenye hashize igihe kingana iki azabibona Ese wagerageje kureka kurengera ukiga kubana neza na murumuna wanjye ko ariko ibintu biri kugenda neza ahubwo umubwirege kubana neza natwe Sundu kuko nawe ndutse ko bwibiye. Ubundi nge ndamutse mvuze byagenda gute? Ubundi ndo mugore wanyu mwembi cyangwa ndo mugore wawe? Reka mbyemere ko ufite uburenganzira bwo kunyibwirira uko ushaka. Hanyuma nkawe akura he uburenganzira bwo kuza kuntonganyiriza hano iwanjye? Yarangiza akamfata no mu ijosi yenda kunkubita. Ese nk'umuntu wakugira inama yo guhimba ikinyoma nk'icyo ubeho byashoboka? Ntabwo murumuna wanjye yakora ibintu nk'ibyo noneho niba ugira ngo ndakubeshya ubaze uriya sekereteri wa Augustin agataje agasanga yafashe mu ijosi agenda kumwita nyibwirira mbabarira umbwire Ya, yeah, so bigenda byo.
kwese cyakoze niba hari ikintu cyo cyanze cy'umana akose kwikira mu ryango meze nk'ibigoryi wagira bose ni ibidebire n'aho yatari ibimana ajya aho ntibitekire imana na yaremye ryango yaremyira na uvuma mbira wowe bagize umva naragiye dinjira nsanga aho kamabwabwa aho ngaho cyakoze uramu ryango ufite ibibazo ndagenda mute umva mute kimitswe mu bwira ukuntu mukuru wiwe umutima wenda kuzamvamo ukuntu yari yaramanitse amafoto mu cyumba cyanjye nk'inzu yaheye amafoto arimwe oya ajya aho nawe si ukuzangarara arahasa amacira inkonda ngo bari kumva sitori ngo ziro amapiza yeze utabwije kugura muryango n'ikigoryi ni ukuri nise yabyemeye wumve ko yabyemeye ariko ubundi ugira ya miti y'icyangugu icyangugu ntabwo wabimuri ku buryo ugenda umuntu ukamubwira ibintu akabyemera none basi nta n'ibibazo byinshi akubajije nta bibazo byinshi yambajije nareka ariko kazi ko ajya abaye kukwamaga halo halo nandy bitese ni byiza ni keve oh bitese y'amakuru nashaka kukubwira yuko gahunda zawe zaciye Vugisha ukuri